Izuba noneho ryakamejeje, wagira ngo turi mu butayu bw'ahandi mu Misiri we. Ni ibikira ku Banyarwanda. Ntabwo ndi sober, icyaka sindwara ivurwa ngo ikire. Yesu we! N'uyu nguyu ni we. Wineza abana, wineza abana. Isi nijoro nineyeho. Ye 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 ye, aka ni agakanzu, ni uwitwa ye baba we. Akandi bambaye kurya akabenzi. Wagira ngo uraba ugiye. Yamuntu! Yamuntu, mbereye mu rutoki. Yamuntu, fatira inkoko. Inkoko zanjye wafashira? Niko, waje kumfatira inkokora? Eh? Cyangwa sha waje kunyibira ibitoki? Niko. Waje kunyibira ibitoki cyangwa sha n'ibyanjye byose barabimaze? Yesu we! Niko, ni nawe ugira ngo ndagufasha. Fasha nawe. Uratinyukana mu murima wanje cyo. Ubu ndagufasha. Bose, iyi fumbire nguhaye barayigura. Oya, Iyi fumbire ifumbire nguhaye. 400 gusa. Njyewe mfite inka zanjye zifumbira urutoki. Njyewe waniraga mu rutoki nari nakubwiye Bose, sha. iyi fumbire ntabwo yemera. Ibishwemu ntabwo mbishaka, ndashaka urushwemu rw'inka. Bose, iyi ngiyi, iyi fumbire ituruka ku isosi bita sauce d'Engozi. Sauce d'Engozi ntabwo nshaka. Njyewe mfite inka zanjye zintera. Mfumbirisha. Njyewe wangiraga mu rutoki kubera. Iyi ni, ntabwo ubona ko mba nariye sosiso? Ibyo se birandeba sha? Bose, njyewe ndakubwiza ukuri yuko mba nariye sosiso. Iyo ngiye kunyanja mba nariye na sauce Mbese d'Engozi. nawe ntabwo Sauce utuma njye d'Engozi ngo. urayizi wowe? Oya, ntabwo ibyo Iyo ngiyo, ibyo ntabwo iyo ngiyo bindeba. ikorerwa mu Oya, Burayi. ntabwo wacika uranyishyura. Uyu murima wawe wakoresheje Uri inka se? Oya, uyu murima wawe ntabwo wakoresheje ifumbire mvaruganda Eh. kandi ngo wayifumbire Reba kino kigori. y'umwimerere. Urakibona? Urakibona? Uranjira cyane. Ejo nawe kuzakijyana ku isoko. Yewe, umugore ntabwo amahara yanjye biri ibi. Nyamara sauce d'Engozi Oya, ikora umuti. Urabikuraho n'izina ry'Imana ntabwo ucika. Ubuze ari agasuka jyewe agakuraho ibi bintu. Ntabwo mbyemera. Bikureho. Kuko ndebera n'urusazi rwa Esther uza yiba mu ndebere mwabana mwe. Ndebera ibintu yankoreye. Yagira reba igishweru cyose kiri ibi bintu ntabwo byemera. Bikureho pe. Bikureho kuko ntabwo byemera. Ntabwo byemera. Kuraho bino bishweru ntabwo wapfa. Ntabwo wapfa. Ibaze umugore umvogera inzira ry'Imana bino bintu n'ibiti ngo kagira imana. Bose, iyi ngiyi ni sauce d'Engozi kandi Oya, njye mba nariye oya. isosi y'umwimerere. Kuraho, ntabwo mbyemera. Nkureho. Kuraho. Ntabwo nabikora. Kuraho ya, kuraho we, kuraho. Ntabwo nayakora. Ntabwo nanjye mbyemera we, kuraho. Uzabanda neza. Wumva, urazi ahantu bita mu Kabarozi, urahazi? Kabarozi? Eh. Aya, nagiye heshi noneho uyu munsi menya ndi umu. Hariya niho nshaka kungeza nangahe? Bose, ubwo ngubwo bitewe n'uko narahamenya, ndahamenya mpageze. Niba utazi amafaranga nguha, ndaguha ayo mbonye. Bose, ariko buriya rero. Ihute, ihute ariko, ihute. Nihuta nk'uwayobye. Bose, ko numva ubundi wagira ngo urya amateke ndakugezayo. Sinzi nimba ngerayo nka wa mugabo. Wakwihuta ariko, ndakwishyura yanjye uyigira indero ko ntwara. Bisetse. N'uyu nguyu. Isaha se mu Kabarozi? Harya buriya ndabona ko ntari kubona ba bandi babwanika ku rutaro se? Eh, wari uje kubuhaha none. Inka ya muzehe. Kamwishyura. Eh, Nangahe? Bose, ndashaka kumpa nk'inote y'2000. Bibiri byose man? Eh, kabisa, ariko mu Kabarozi. Umuntu ugiye. Maze nanjye mpamenye mby'ubu. Muratangaye. Ariko sha we twara amafaranga yawe. Bite byakwiye kumutwara amafaranga, ugaruza amafaranga yiwe. Eh? Yamuha. We sha wa munyonzi, wowe baragutwara amafaranga utareba. Ubwo se wari ukureba? Akira nyine nari nyitije mani, ntabwo nari nyatwaye. Urabona ko ntabwo nari nyatujyanye. Ntabwo nari nyajyanye. Ah munyonzi, bushobora kuba uri indangare urampaho utareba. Aya niyo ya umva bosi nkubwire. Aya niyo ya mbere nari nkoreye. Reka nkubwire. Uza hana nkuye. Nturutse Kabarondo ngiye mu Kabarozi. None tumaze kuhagera. Ye baba we, ariko wa mugabo menye. Ariko se Manase nyisamana. Nta sense. None se ubunyacimbure bose ntayavunje mfite. Bose basi ihangane, reka nguhanagure inkweto. Oya urava amafaranga. Ntacyo basi, hanagura hose uhereye hasi. Managura. Kugenda. Jinga ndayijyanye akabona umuheto. Ankuye ku mafaranga ariko nanjye ino pantaro ndayigurisha.